Hari ukuntu dukunda ibintu nyine byo hejuru tudasobanukiwe, tutumva neza, bigahinduka umwuka, bigahinduka abanyamwuka, bigahinduka abantu b'iwacu. Ariko umuntu akakwigisha, akaza akakubwira ngo ndabona wiri guseka, ngo ushinyika, ngo Imana ni so, ngo cyangwa ni nyoko, ngo Imana ntingana nawe, ntikina nawe. Uwa Imana ntiyumva Ikinyarwanda, wari ubizi? Ntabwo yumva Icyongereza, Imana ntiyumva Igifaransa, oya. Imana yumva ururimi rumwe, ururimi rw'igishoro ufite mu Mana ni uburyo uzimo Yesu. Umuzi ute nk'umunyembabazi? Umuzi ute nk'umunyabuntu? Umuzi ute nk'ufite umujinya? Ubu ndabizi neza hari ubuntu ni uguhabwa ibyo udakwiriye, ubuntu ni uguhabwa ibyo utamerita. Yaba ari ugukira indwara, erega nabyo ntubikwiye, abandi barapfa. Mbega watanga iki ngo ibizu bigure amafaranga? Nihe wabonye bagura gukira agahinda? Ni hehe? Nihe bagura gukira agahinda? Mu by'ukuri iri jambo niryo ryakagombye kuguha uburyo bwo gusenga. Mbega soma iyi nkuru, ngewe nabaye shoke. Imana iri muri twe, yego, kandi koko sibyo, Imana iri muri twe, ntabwo mbihakana. Imana ntabwo iri mu ijuru kuri yo, Imana iri muri twebwe. Reka mbaho urugero ruto. Bibiliya iravuga ngo twebwe twicaranye n'Imana ahantu ho mu ijuru. Twebwe kubwo kwizera twicaranye n'Imana, twicaranye na Yesu mu Mana ahantu ho mu ijuru. Ariko kandi uwavuze ibyo ari we Pawulo, abibwira Abefeso ibice 2, ni nawe wavuze mu Bafilipi ibice 3 umurongo wa 20, avuga ngo ariko twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava. Haleluya. Yabisubiriyemo Abaheburayo ibice 9 umurongo wa 27 n'uwa 28, avuga ngo dutegereje Kristo ataje kongera kubambwa, ngo ahubwo azaniye abamwizeye bose agakiza. Noneho rero hari igihe abantu bakubwira ati no, uravuga gute ngo urirukanka ugana Imana kandi Imana iturimo? Imana ubuyishaka he? Murasa nkaho mwayitaye. Mu by'ukuri kuri nge ni ukudasobanukirwa icyo umuntu avuze. Abashatse, abagize amahirwe yo gushaka bakaba baramaze kubaka urugo, abantu bajya babana mu nzu ari babiri bakabana ku buriri, umwe yabyuka akabwira undi ngo nyamara narakubuze, nyamara ndagukumbuye, nyamara bararana. Urumva icyo abavuze se? Ngira ngo ibyo kameme abatarabivuga Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Abo bitarabaho murahiriwe pe. Ariko ni ibisanzwe aho umuntu abana n'undi ukageraho ukumva uramukumbuye kandi mubana mu nzu. Yewe bamwe bakava hano bakajya ahantu kure kugira ngo bumve bongeye kwegerana. Haleluya, haleluya. Ibintu by'Imana hari ubwo tutabisobanukirwa. Bibiliya iratubwira ngo nta muntu n'umwe wavuga ngo Yesu Kristo ni umwami atabibwirijwe n'umwuka. Yego, ariko kandi Bibiliya itubwira abigishwa ubwe bari baremeye ko Yesu Kristo ari umwami. Muribuka Petero abwira Yesu, aramubwira ngo ni wowe Kristo umwana w'Imana ihoraho. Ni umwuka wera wamuhamirije ibyo. Ntawe ari gutinyuka kuvuga ngo Yesu ni umwami atari umwuka wera ubimwemeje, ukoze uwo murimo mu mutima. Ariko kandi Yesu aravuga ngo nimugume mu murwa mutegereze umwuka wera. Hari ukubana n'Imana ariko hari no gushaka Imana. Yego, hari ukuba umuntu koko ndabizi ubwo nizeraga Yesu umwami n'umukiza, Yesu yaje muri njye, yampaye ubugingo buhoraho, yampinduye umwana w'Imana. Iyo mvuze ngo tugiye gushaka Imana, tugiye kwegera Imana, bivuze ngo ni ukurushaho gusabana nayo, ni ukurushaho kuyimenya, ni ukurushaho kumurikirwa nayo. Kuko iyo turushaho tuyegera dute? Binyuze mu gusenga. Tuyegera dute? Binyuze mu guterana. Tuyegera dute? Binyuze mu buhamya. Tuyegera dute? Binyuze mu gutanga, mu kwiyiriza ubusa. Izo disipline ni imiyoboro, ni inzira tunyuramo ngo turusheho kumva dusabanye n'Imana, kumva turushijeho kuyegera. Ni kumwe umugabo n'umugore bavuga ngo tuzajya muri vacances, tujyana abana bacu. Abantu benshi bakunda gutanga ubuhamya mu gihe cya Covid twegeranye n'abana bacu, nuko se utabakundaga, ariko hari ukundi, hari bondage, hari ukwegerana birenzeho, ukumva umuntu ushoka kumusabana nayo. Imana rero niriyo, nibyo niriyo, iri mu mutima, ariko kandi muri uwo mutima ubwawo njya negerana nayo, nkumva ndushijeho gusabana nayo, nkumva ndushijeho kuyumva birenze uko nari nyizi. Imana ibaha umugisha mwinshi. Mwarakoze kwegera Imana, mwarakoze gushaka mu maso hayo. Imana ibaha umugisha. Kwegera intebe y'Imana. Intebe y'iki? Harya ubwo njyewe senga nshobora kuzamura Imana nkayirenza hiri? Ese ubundi hari hejuru harenza hiri? Mana turakuzamuye, tugushyize hejuru, I exalt you, ndakuzamuye, je t'exalte Seigneur, ndakuzamuye. Numva simbyumvise neza, nibaza ukuntu njyewe Imana ashobora kuyimanura. None se ntabivuze ubundi mba nyimanuye? Hanyuma se uvuze ngo ndakuzamuye nyirenza hiri? Numva biranyobeye mu gakeya. Mu gukomeza kubitekereza rero nza gusobanukirwa ikintu. Imana ntabwo tuyizamura hariya iri, hariya ni hiri n'ubundi, ntiwarenza hiri, hirya yaho ntahahari, kuko niyo yaharemye, ntituhazi naho tuyishyira. Iyo uvuze ngo Mana ngushyize hejuru, hejuru y'ibintu byose, burya ni mu mutima wawe. Haleluya. Iyo ubwiye Imana ngo ndagukujije, Mana ushyirwe hejuru, wubahwe, upfukamirwe, ntabwo ari iyo, ni muri njyewe, ni hahandi ikeneye icyubahiro, ni hahandi ikeneye kubahwa. Niyo mpamvu yavuze ngo yo itura hagati y'amashimwe y'ubwoko bwayo, au milieu, hagati. Imana yacu ishimwe. Imana yaravuze ngo nzagendera muri mwe, nzatura muri mwe, nzaba muri mwe. Ganya iri hejuru y'ubukene, iri hejuru y'ubwoba, iri hejuru yo gukomera, iri hejuru y'ibyo nifuza, iri hejuru y'ibyo nsaba, iri hejuru y'ibyo nshaka, iri hejuru. Ni muri nge naho Imana ihererwa icyubahiro, muri wowe. Naho hariya tuharekera abamarayika, hariya nibo bayireba mu maso, ariko noneho nanjye muri nge nyishyira hejuru. Haleluya, haleluya. Burya si amagambo yacu, utazishuka. Njya mvuga ngo Imana ntiyumva Ikinyarwanda, wari ubizi? Ntabwo yumva Icyongereza, Imana ntiyumva Igifaransa, oya, Imana yumva ururimi rumwe, ururimi rw'umutima. Umutima wose uvuze Imana irawumva. Ntimubizi se? Ubu ngutunguye ngo ngwino usenge, amagambo wavuga yose kwaba ari ukwirwanaho ngo ukunde uva. Ndabizi neza, nguhamagaye wakwirwanaho. Edayeri bamwe ntimwaza, wareba ku ruhande ukanjijisha ati sinjye, kugeza ubwo ngutungura ukabura uko ugira ati ndanga se, ndagenda se, baravuga musuzuguye, ningenda se ndabigenza nte? Ugeze aha rero amajabo hano. Uzi icya mbere wavuga? Mana yacu kandi Mana ikomeye, igiti kiganza murumbo sambi tarumba, Mana ikomeye, Mana tugushyize hejuru, Mana. Ibyo uvuga nawe ntabyo uzi, ntabwo ari uko baramya, ayo ni amagambo. Urimo urareba uburyo wava. Ariko iyo umuntu yagezeyo neza, ujya uvuga ngo urakomeye, urakomeye, urahambaye, uruwera, ninde uhwanye na umuntu akagira ngo ntayo ugira usenga, kumbe mu mutima harabyiganiramo amagambo, ibirenze ibyo utasobanura. Haleluya. Abaramyi nyabo ntabwo ari amagambo, ni uguhuza ibyo bavuga n'imitima, bakabizamurira Imana, bakabizamurira Data. Umwanya wabo ashobora kumara umwanya abuze ijambo, asa kera twabyitaga ngo ni ukuretesha. Abantu bakamye inka barabizi, hari ukuntu ureka inyana ikabanza ikonka, hanyuma inka ikabona uko yitegura kurekura amata, nawe ukabona gukama neza. Ibyo ntabwo babyumvise, gukama. Yego, Imana yacu ishimwe. Ntabwo Imana twebwe nushaka uzayituke ntizava hiri. Mu by'ukuri ubukristo bwacu, nkunda kubivuga, buhinduka idini, buhinduka ibintu gusa natwe tudasobanukiwe. Ukabibamo iminsi 40 ukayisenga ariko udasobanukiwe. Bakavuga ngo twegere intebe y'ubuntu, utabyumva, ukaba waje nyine bakajya rimwe. Kandi uzarebe niko twese tumeze, dutinya gusigara inyuma. Uzi ubona urusengero rwose rwafashijwe ruvuga ngo amina, ukabona umuntu wasa naho wagira ngo barimo mucometse, uravuga ati amen, uravuga ati ko nijye usigara, nawe ukatangira ati amen, ariko mu by'ukuri utabyumva. Byababayeho namwe igihe ushobora kuvuga ibintu utabyumva rwose. Twebwe turi abantu dukunda pretenders, dukunda kuba mu bintu bitari ukuri, ku buryo ushobora no kuvuga ibintu utanazi. Rimwe ngira ni Pastor Edmo yigeze kuduha urwo rwenya, aravuga yaravuze ati mu minsi izaza, urugero tuzaba turi kumwe na Pastor Didier, Hanyuma abamuzi barahaguruka, bakoma induru, ariko havamo umugore wari inyuma hariya, arahaguruka cyane ati: "Amen." Arangije ahita yicara, abaza mugenzi we ati: "Harya Didier ninde? None se wari uhagurukijwe n'iki?" Hari ukuntu dukunda ibintu nyine byo hejuru tudasobanukiwe, tutumva neza, bigahinduka umwuka, bigahinduka abanyamwuka, bigahinduka abantu b'iwacu, ariko mu by'ukuri tutabyumva neza. Ngewe ndifuza, ni nacyo mba nifuza mu buzima, kwibaza ngo: kubera iki? Kubera iki ibi ngibi? Kubera iki kugana intebe y'Imana? Kubera iki kwegera intebe y'Imana? Kubera iki kwegera intebe y'ubuntu? Uyu munsi rero ndagira ngo tunyemerere twifashishe imigani twasomye, hanyuma tugane muri iyi ntego, dusoreze aho twasomye. Imana yacu ishimwe. Yesu rero yaciye umugani, aca umugani avuga ngo hari umugabo umwe w'umwami ukomeye yacyujije ubukwe. Nk'uko mubizi, burya ubukwe ni ubukwe nyine, ariko hari n'ubukwe. Hari ubukwe bakubwira ngo muri kiliziya invitation ni 20, hanyuma muri reception invitation ni 300, ariko ntibihagije, ugomba kuza wambaye umukara n'ubururu n'amasogisi ari mu tudomo, murabizi neza. Kandi ibyo bakabigenzura ku buryo utabyubashe utataha ubwo bukwe. Ubwo bukwe rero ntabwo ari ubwa Senga na Claudine, oya, ni ubukwe bw'abantu baba bameze gute? Bakomeye. Kandi abatumirwa nabo ni abari muri urwo rwego, ni abareshya, ni abashobora gutumirwa nyine. Umuntu wese atumirwa abo ashyikira. Umwami ngo atumira abantu banganaga nawe, yenda ibikomangoma, abakire bo mu mujyi, abantu babonekaga ko babimerita. Hanyuma ngo batumiye, barangije ngo barabisuzugura, baravuga ati: "Ntabwo tuzajya muri buriya bukwe." Kugeza ubwo ubwe yagiye ngo agatumaho abagaragu ati: "Mugende mumbwirire kwa runaka, mumbwirire kwa Senga, mumbwirire kwa Claude, mumbwirire kwa Sebineza, mubabwire ngo nimuze, ubukwe buriteguye, muze mutahe ubukwe bw'umwana wanjye, namaze kubikora neza." Barangije ngo bashake impamvu, baravuga ati: "Ntabwo twaboneka." Umwe ati: "Ngiye mu gikingi cyanjye," undi ati: "Naguze imodoka." Bagerageje gushaka impamvu nyinshi, ngo bose baranga. Bamwe muri bo na ndetse ngo bica abagaragu babo, bica abagaragu babo. Ngo umwami ararakara, aravuga ati: "Umudugudu wabo ndawutwika." Ngo arabatsemba. Ngo hanyuma aravuga ati: "Ubukwe bw'umwana wanjye ntibusigara, ntibureka gutaha, ahubwo nimugende muntumirire, mujye mu mayira abiri, muri rond-point." Uratekereza, mujye mureba abatambutse bose, mabwire ngo twebwe turi intumwa z'umwami. Edayeri nibaza ko bafite n'ibibaranga. Umwami aravuze ngo nimuze mwese mutahe ubukwe bwe, mwese muhawe invitation. Nakunze akajambo karimo ngo abeza, abeza, abeza. Imana yacu ishimwe. Abagome n'abagwaneza, abadakwiriye n'abakwiriye, abasa neza n'abasa nabi. Umwami aravuga ati: "Mwebwe ntimurobanure." Niba ntibeshe ni muri Luka. Ngo baragwijije, ngo bazana abantu babuzuza muri salle. Ngo umwami ahageze aravuga ati: "Edayeri salle iracyari nto, dore ntabwo iruzuye, nimusubireyo kandi ndihangana, musubireyo kandi." Ngo basubirayo, babone utambutse wareba ukamwita ingegera. Umwami akamubwira ati: "Oya, wigenda, yarakubwiye ngo nawe ngwino muri fête, ngwino mu bukwe bw'umwami." Ngo bamaze kugera mu bukwe, mbere y'uko umugeni n'umukwe baza, ngo umwami azamo ngo yigendagendera ngo arebe ko ibintu bimeze neza. Ngo agezeyo, ngo abona umugabo utambaye imyenda y'ubukwe. Ngo amubonye biramurakaza, ngo aramwegera, amubaza ati: "Ni gute watinyutse kwinjira utambaye imyenda y'ubukwe?" Ngo undi ngo arahora rwose. Soma iyi nkuru, ngewe nabaye choqué, ndavuga: "Ariko uyu mugabo yarenganije umwami, yarenganije umugabo. None se wasanze ngewe mu nzira, yenda nari ngiye gupagasa, yenda ndi umupagasi, yenda ndi umukarani, yenda nduvuga n'ibindi, nkora muri RwandAir, yenda nkora muri banki, nari muri siporo, umwami niwe ubitegetse, mwese mu bukwe. None se uyu mugabo ntiyarenganye? Umwenda w'ubukwe yari kuwukurahe? Mufite raison? Ibintu bifite ishingiro. Yego, mumeze nkanjye? Ndagira ndebe abameze nkanjye, abatekereza nkanjye. Aha iyo umugani wangoye kuwumva, gahunda y'ubukwe sinari nyifite, nubwo ari byiza. Si byiza kumva umwami yantumiye. Ntimubizi se? Nimwibaze namwe, umukuru yacyujije ubukwe, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bakagusanga wivuriye gupagasa, bakakubwira ngo ibyo ntubyiteho, aravuze ngo ngwino mu bukwe. Icya mbere ntiwabyizera, tubwizanye ukuri. Wagenda kuko nyine abakujyanye ari itegeko, ukagenda uvuga ati: "Mana yo mu ijuru, wowe gusa undinde, undinde." Wagera ugasanga bakubwira ati: "Karibu, karibu, protocole," nta n'umwe ukureba uko usa. Nibaza ko ipfunwe ryakwica, bakagutambutsa, wavuga ati: "Nyagasani, ibindimo ni ibiki?" Siko byagenda? Bakakwicazamo. Nibaza ko nyakubahwa akaza bati: "Hanyuma se nyibutse izina, frère Eric, kuki wambaye utyo?" Nibaza ko igisubizo, kuko aho bincangira naha, none se yaburiye iki igisubizo? Ngewe nari kumubwira ngo bamfatiye mu nzira, banyima akanya ko kujya guhindura, nari kujya gukodesha muri iyani butike, none nta mwanya nabonye, none urabona ari gukuraho imyenda y'ubukwe. Vraiment umbabarire, niba bikubujije nyemerera sohoke ngende. Ntibyari byoroshye ngo, ariko yaramubajije ngo kubera iki ari wewe wenyine utambaye umwenda w'iki? Ubukwe. Mu byatumye ngiye kubabwira nanjye icyanejeje, nuko mu muco w'Abisiraheli, icya mbere, iyo bacyuzaga ubukwe bambaraga umwenda w'ubukwe, nk'uko mu muhango nyarwanda iyo twagiye muri dot abadamu barakenyera, abagabo ba kera bakambara imikenyero, ku buryo ureba ubukwe ukavuga ngo iyi ni dot. Nkunda uburyo tubizi, ntabwo mariage noneho reception twambara imyenda y'umuco wacu, ahubwo turarimba bya kizungu, kuko n'ubundi reception ya kizungu, naho ibyacu byo turimba kinyarwanda. Siko bimeze? Umwanditsi yaranditse mu muco w'Abisiraheli, umwami kuko yari abizi ko yabatumiriye mu nzira, niwe wari wateguye imyenda y'ubukwe. Imyenda y'ubukwe ni umwami wari wayiteguye. Abantu icyo basabwaga gusa ni ukuyifata bakayambara, bakinjira mu mwenda w'iki? Muri festin. Umva ikibabaje, bavandimwe, abantu, nkunda kubivuga, abantu ntibazazira ibyaha, bazazira gusa ko banze kwambara umwenda wo gukiranuka wadodewe mu maraso ya Yesu. Akababwira ngo Data abararitse mu bukwe bw'umwana w'iki? W'intama. Kenshi ndabibabwira, ngewe senga nzajya mu ijuru, ngewe nzajya mu ijuru. Kubera iki? Namaze kwambara umwenda w'ubukwe, nditeguye, muranirimbisha, ntegereje impanda aho azatuma ijwi rya marayika, aribo babagaragu, ngo nimubwire abatoranijwe ngo nimuze mu bukwe bw'umwana w'intama. Tuzinjira kuko Data ariwe watudodeye amakanzu meza, ariwo mwambaro wo gukiranuka. Tuzinjira nta soni kandi tuzi agaciro kacu. Uzi abo turi bo? Twaringegera. Uzi abo turi bo? Twaringetura. Uzi abo turi bo? Twari abanyabyaha. Uzi abo turi bo? Twari abo gupfa. Adata aravuga ngo nimusange mu mayira abiri. Yadusangishije ubutumwa bwiza, yadusangishije inkuru nziza. Araza ntiyaturobanura, ntiyabaza ngo wakoze iki, ntiyabaza ngo uri uwo kwande, ntiyabaza ngo harya background yawe ni iyihe, ntiyabaza ngo wacumuye ibingana iki, ntiyabajije ngo harya wowe urasute. Nta n'umwe. Abari barimbye bagiye ku kazi, abari bapfuye ingegera, cyangwa se abafite imiruho ibagoye, bose yarababwiye ngo nimuze. Data yarababwiye ngo nimuze, mwa banyabyaha mwe nimuze, mwa bagome mwe nimuze, ababi n'abeza. Burya hari abakristo beza pe. Hari abantu ureba tujya tunavuga turiya na mbere y'uko akizwa yari ingeso nziza, ariko hari n'abandi n'ubu bakigorana, n'ubu bakigorana. Ntitwabirukana muri Zayoni, ariko arahaguruka ukavuga ati: "Nyagasani dufashe arangiza." Yaba agiye kuvuga mwese mukifata mu nda, ati: "Ninde ugiye kuvuga?" Eri ndakomeza ngo utangeho urugero. Ni wowe, si wowe, ni wowe, ni Eric gusa imaginaire. Ati Eric agiye kuvuga ati: "Mana udutabare." Akavuga, hari abantu bavangavanga, akavuga ukagira ngo ahanutse nko mu ijuru, kandi ubwo tugiye nko gutaha, agasubiza inama inyuma. Yari ahari? Ntiyari ahari. Nabo nawe yarabahamagaye. N'abandi ureba ukavuga ati: "Yarerewe hehe?" Nabo yarabahamagaye. Kandi icyo mukundira, ntabwo umwambaro uzadutahana ubukwe ari uwacu, ni umwambaro we, ni umwambaro we. Tubwiriza abantu bose, tubabwira ngo mwebwe abanyabyaha, mwebwe abihebye, mwebwe ababi, mwebwe mubyiyiziho, namwe mwiyitabeze, arabararitse kugira ngo umwambaro ari wabambika muzabone mutahe Yerusalemu, muzabone mutahe mu bwami bw'Imana. Imana yacu ishimwe. Dore inkuru ibabaje rero, uyu mugabo yarateye ati noneho mwese ntimuhindukiye, ntakwiye kurakarirwa. Aha mbere mwibazaga ko yarenganye, siko? Noneho uyu mugabo ntakwiye kurakarirwa, uyu mugabo ntashobotse. Kuki abandi bambaraga wakanga? Niko tubwira abantu, tubabwira ngo nyamara Yesu yababariye abanyabyaha, bakavuga ati muri abasazi, umunsi umwe azababaza ku mwenda w'ubukwe wari uhari, wananiwe iki kuwambara? Ko nahamagaye ababi n'abeza, niki cyatumye wanga kwitaba? Ko nta n'umwe nziza ibyo yakoze, ko ntawe n'umwe ndebera mu ivuko, ko ntawe nshima. Pawulo yaravuze ngo yabumbiye abantu bose mu byaha, ngo kugira ngo abone uko akiza bose. Ko nta n'umwe yige, ko atigeze arobanura b'ingeso nziza. Yarabizi ko bamwe turi victime, arabizi ko wakuriye mu muryango mubi, arabizi ko background yawe atari nziza, ntaba ari imico, ntaba ari ingeso. Abwira bose ngo nimuze mwemere gusa kwambara umwenda nabadodeshereje ku musaraba, nabadodeshereje mu maraso y'umwana w'Imana, nabadodeshereje mu mbabazi ze. Niyo mpamvu dore intambwe ya mbere yo kwegera intebe y'Imana ni ukwemera kuza kwambara umwenda we, ngo akubabarire ibyaha, akubabarire gukiranirwa, akwinjize mu mubare, akwemerere gutaha ubukwe bw'umwana w'intama. Amen. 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 Dore rero impamvu ituma tutemera uwo mwenda. Aha niho naganaga, munyumve, mwumvise umugani wa mbere. Uwa kabiri uradusobanurira neza impamvu uyu mwenda tutawambara. Uzi impamvu uyu mwenda tutawambara? Ni umugani twasomye muri Matayo 25, uhereye ku murongo wa 14. Bibiliya tubwira ngo hariho umugabo umwe, ngo uyu mugabo yari afite abagaragu batatu, ngo ariko akaba bazi. Abagize amahirwe yo kugira abakozi babiri mu rugo, wabaguze abakozi bawe uko bameze, ukaba uzi ko ari ukunda guteranya n'ukunda kuregana, hakabaho n'undi uzi ko yangiza. Ngewe twigeze kugira abakozi babiri mu rugo, ukaba ubazi, yakubwira ukaba uzi ngo uyu araremye, ibyo avuze araremye. N'uyu mugaragu nawe ngo yarazi, nakuyu shebuja ngo yarazi abagaragu be, ngo arabahamagara akurikije uko abazi. Unyumva neza, akurikije uko, ngo ahamagara uwa mbere aramubwira ngo akira itaranto 5 ndazigusigiye, ngewe ndagiye, ningaruka bien sûr nk'umugaragu genda uzikoresha icyo ugomba kuzikoresha. Ngo ahamagara uwa kabiri aramureba ngo akurikije uko muzi nawe, ngo amuhereze itaranto zingahe? 2. Azimuha ati nawe uzikoresha icyo ugomba gukora. Ngo ahamagara n'uwa gatatu nawe ngo kuko yari amuzi aravuga ati yo nimuhereze zirenze imwe nzahomba ndabizi. Ngo amuhereze imwe akurikije ubushobozi bwe, ngo aragenda amara igihe. Bibiliya tubwira ngo nuko uwa mbere ngo afata itaranto 5 arazizunguza. Sinari impare njya mvuga, murabizi ko ngerageza gukina Bibiliya kuyibamo, akajya ava Ikibungo akajya i Butare, rimwe agahomba ubundi akunguka. Ngo shebuja agaruka igihe batabizi, ngo ahageze ngo asanga wa wundi wari yasigiye itaranto 5 ngo yamaze kuzigenzura, yazungutsemo izindi taranto 5. Ngo aramwegera aramubwira ngo databuja naragerageje za zindi niho asigiye 5, ni ukuri sinari impare. Nibaza ko yamubwiye ati corona yateyemo, Putine yaje burya gutera Ukraine, amavuta arazamuka, ariko naragerageje dore izindi taranto 5. Amen. Aramubwira ati mugaragu mwiza wakiranutse mu biki, rega ndakuzi, go injira mu munezero wa shobuja. Edaye utegeke ibintu bingana n'ubwo butware bwawe imisozi 10. Wa kabiri araza aramubwira ati databuja nkuko yabikubwiye Ukraine yarateye, ibihwagari birahomba, urabizi ko amavuta atagicuza, narahinduye njya mu bintu by'imyunyu mvamo, njya nanone muri pièce de rechange birahomba ariko birunguka muri no minsi, ariko ubwo asigiye 2 dore izindi 2 ngize. Aramureba ngo aramukunda, aramubwira ati nawe uri umugaragu mwiza, ni winjire mu munezero. Umva rero, umva gice abaraje nawe abaraje ati databuja Uku ndeba njyewe ndakuzi, ngize nte? Uyu mugani wamaze igihe kinini nkutekerezaho kubera umukristo w'iwacu ndamukunda, agira ukuri kwinshi. Yarampaye lift ntahanye, sinzabyibagirwa. Twari tugeze kuri kiliziya ya Saint Joseph nka saa 2 cyangwa saa 1:30. Arambwira ati: "Pastor," ati, "turiherereye rero." Ntiyego. Ni hari umugani umbabaza muri Bibiliya we, n'uyu mugani urambabaza pe. Ntiwuhe mugani? Ni umugani Yesu mbona atwaza abantu igitugu. Urabizi pasiteri, rero niyo waba utabyemera neza, twe turabadefanda, turi abantu badefanda Yesu. Ubimenye, twebwe nicyo tubereyeho, ntawe uzamuvuga nabi duhari. Nuko ati ndavuga nti: "Byagenze bite?" Aturibuka umugani w'itarantu. Ntiye, ntinawe usomye. Ati: "Uriya mugabo wa nyuma yambabaje ku buryo sebuja mubonana igitugu." Ntiguteze. Ati: "None yamujijije iki?" Yaramubwiye ngo: "Ndakuzi." Ngize gute? "Ndakuzi. Reka nkubwire uko nkuzi: uri umujura, kuko ibyo yavuze byose nicyo bivuze, usoroma aho utabibye." Urumva uwo muntu ari we ni igitugu gusa. Ibyo utunze si ibyawe, ni wowe wanikaho ibyo utigeze ukorera. "Ndakuzi, iyo nibeshya nkazunguza iyi tarantu, COVID ikansanga nahombye, ubu mfashe wowe ndakuzi." Nanjye ndamubwira nti: "None wagushijwe ni iki kibabaje muri ibyo?" Ati: "Nyine uyu muntu yazize iki ko yaraje shebuja? Databuja arikunda, ntakunda abamubwiza ukuri." Urumva imitekerereze ye. Ndamubwira nti: "Oya, si icyo Bibiliya yavugaga, kuko uyu mugani ubundi Yesu yawuciye yivuga ubwe." Uranyumva neza? Ibaze muri aba batatu, mbega ni wowe wenyine uzishoboje uko abandi batamuzi? Icya kabiri, nimurebe namwe ukurikije uko yabanaga n'abandi bagaragu, uyu databuja yari mu biheye. Namwe nimumbwire, hari uwo yabwiye ngo: "No, wakagombye kuba warungutse menshi, ntabwo itarano zanjye eshanu wakagombye kuzungukamo izindi. Ntabwo mbyumva neza, nyereka imibare, nyereka bira." Hari aho tubibona yashimaga buri wese uko yakoze. Uyu mugaragu, uyu databuja ni mubi. Ikibazo aho kiri rero kiri mu buryo tuzimo databuja. Niyo mpamvu hari umugani twumva nabi cyane uri hasi. Yesu aravuga ngo: "Nicyo gituma abafite bazongererwa," ngo: "ariko abadafite bazakwa n'icyo bari bafite." Mbega icyo Imana yavugaga ni iki? Ni uko Imana ari capitaliste? Ni uko Imana ikunda abakire? Ni uko Imana ikunda kongera? Oya, icyo yavugaga ni imitekerereze dufite ku Mana, ni imitekerereze dufite kuri Yesu. Ubushize turi muneneseje ijuru, nicyo navuze: niwige kumumenya ateye ate. Hari abamuzi nk'umugome, hari abamuzi nk'ufite ikibando, hari abamuzi nk'umupolisi uri hejuru yabo abagenzura areba ibyo bakora, ariko hari n'abamuzi nk'umunyempuhwe, hari n'abamuzi nk'uwuzuye imbabazi, hari abamuzi nk'usindagiza batibashije, hari abamuzi nk'uwongeramo intege abarambiwe. Ngewe nakoze mbi ibi, narabibonye inshuro nyinshi. Umuntu akakwigisha, akaza akakubwira ngo ndabona wiri guseka, ngo ushinyika, ngo Imana ni so, ngo cyangwa ni nyoko, ngo Imana ntingana nawe, ntikina nawe. Uwo aramuzi, arimo aramutubwira uko agize gute. Urumva uko amuzi? Asarura ahatabibye, ahunika hatagosoye. Ngewe rero si uko muzi. Ahangaha asaba yarahashoye, yahashoye amaraso, yahashoye ubuzima bwe, yahashoye urukundo rwe, yahashoye impuhwe ze. Abatamuzi bamutubwira nabi. Twagendanye ubwoba bwo gutinya igihano. Bibiliya ikavuga muri Yohana 4:16 na 18 ngo: "Erega abagendana ubwoba," ngo, "burya baba batinya igihano," ngo: "ariko urukundo rwe rumara ubwoba rwose, rumara ubwoba rwose." Aho Yesu uramuzi? Muzabo ndabizi neza n'aha mu itorero. Njye se sindi umupasitori? Ndabizi neza. Harabubwira ati: "Tujye mu mirimo, tujye mu mirimo, mugomba gukora, tugomba kujya mu mirimo." Akakubwira ati: "Pasita," ati, "ngewe rero," ubwo rero ngo yabaye umunyamwuka, "aho kugira ngo Imana izanyiyicire kubera gukora ibintu by'Imana nabi, nahisemo kurinda ubugingo bwanjye. Ngewe ndinze izamu ryanjye neza." Kandi waramuzi, umva uko amuzi, mwumvise ukuntu amuzi. Ni umuvutuzi, ntabwo yihangana, afite urubanda, avuga ngo: "Urabikora nabi, ndakwica." Nagiye mbona bambwira ngo: "Imana yarankubise," ngo: "Imana yarankubise," ngo: "Uku mundeba ncumbuke," ngo: "Ncumbagira," ngo: "Ni Imana yankubise." Ikujije iki se? Ngo: "Nakoze ibintu by'Imana nabi, irankubita," ngo: "Iramvuna." Kweri uyizi ute? Erega abo ni benshi, ni benshi. Ikizabakubwira, uzajye kuri YouTube, uzabumva bahanurira u Rwanda amahano, amahano. U Rwanda rubonye ibyago kubera ko u Rwanda rwasubiye inyuma, kubera ko u Rwanda rwakoze ibi. Ngewe nagize amahirwe, aho ntuye, ibyo barega u Rwanda rwakoze, turacyari abanebwe. Mu Bufaransa hari ahantu ni karitsiye bacuruza, yitwa ni karitsiye yo gucuruza icyo bita sex shop. Bacuruza, niyo mpageze ndavuga ngo: "Dore karitsiye y'ibizira." Iyo uhageze ubona icyo bita ibizira. Hari umujyi bageneye abatinganyi, no mu muhanda huzuyemo amadarapo yabo, bahakorera ibyo bashaka. Noneho ugahaguruka ati: "Abanyarwanda mwakoze ibyaha, dore n'ubundi musigaye mukora ibi, none Imana iramanutse." Uyizi nabi, ntiwigeze umenya uko iteye, ntiwamenye ibyo yakoze, ntiwamenye imiterere yayo muri Kirisito Yesu. Si uko ikunda ibyaha, oya, ahubwo umujinya wayo wose yarawumize, irebesha abikunda amaso y'urukundo n'imbabazi muri Kirisito Yesu, muri Kirisito. Tubeshyera Imana, tubeshyera Imana. Hari umugani nigeze kumva kera kera, umugani w'Abanyarwanda, ngo intare y'ishyamba ngo yicaga abantu, ngo aho inyuze hose itagira imbabazi. Ngo umunsi umwe ngo irikosora, iravuga ati: "Aho nahereye rero." Ngo yanyuze mu bantu, yumva ukuntu bayivuga, iravuga ati: "Nuko abantu bamvuga." Ngo iragenda irikosora, ngo ihura n'umugabo, iratontoma, itontomye agira ubwoba nk'ugiye guhera. Ngo irangije imukorera ubugwaneza, ngo imujya imbere, iramuherekeza, ngo imugeze aho yari atuye, ngo arinjira. Ngo igarutse iravuga ngo: "Ahariho noneho bazamvuga neza, ahari aho bazamvuga neza." Ngo icyamubabaje ngo ni ukugaruka ngo agasanga wa muntu ari gutuka intare, ayivuga nabi. Ngo bwa kabiri yaramutekereje, iramutegereza, noneho ngo iramubwira: "Turabizi, uyu munsi ntabwo nkurya, ahubwo wowe urankomeretsa, uyu munsi urankomeretsa." Umugabo ati: "Ni ukuri ko Imana ntabwo nagukomeretsa, ni ukuri mbabare, njyewe se nutankomeretsa ndakurya." Kuko byari itegeko nyine, arayikomeretsa. Ngo igenda ivirirana, iboroga, ibabaye. Ngo hashize igihe uhura na wa mugabo, iramubwira ngo: "Igikomere wanteye cyarakize." Ati: "Do, hari aho ngikomeretse hatari icyo wanteye ku mutima, cyo cyanze gukira. Wowe nahinduye uko nteye, nahinduye imibanire nsanzwe ngirana n'abantu, ngo hari nkwereke ubugwaneza, wowe ugatinyuka ukamvuga nabi." Bavandimwe, Yesu ni intare yo mu muryango wa Yuda, yiyambuye ubumwana n'icyubahiro, yigira nk'umwana w'intama, yakubiswe nk'utagira intege, ngo akunde wowe agukize. Nagira ngo umenyeshe ko ibikomere bamuteye byarakize. Yazutse yerekana inkovu, ababazwa cyane n'iyo ngewe nawe tumuvuga nabi, tumubwira abantu ko abarakariye kandi yarabapfiriye. Yesu akunda abanyabyaha, Yesu akunda abadashobotse, Yesu akunda abanyantege nke, Yesu akunda abo gupfa. Niwe ubabwira ngo: "Ni munsi, ni njye wabapfiriye, no kubakiza nabakiza. Ni muze, n'ikimenyimenyi nzabazura mu bapfuye. Ni muze mwebwe abarushye n'abaremerewe, ni muze musange ndabaruhura." Imana yacu ishimwe cyane. Imana yacu ishimwe cyane. Mbega wowe umuzi uti? Ntimuzongere kwitiranya icyo Bibiliya ivuga. Muzasome hose muri Bibiliya, niba hari ijambo rigaruka inshuro nyinshi riravuga ngo ufite azahabwa, azongererwa, naho udafite azakwa n'icyo yari afite. Ndongera mbibutsa muri Luka ibice 8 umurongo wa 18, Yesu yavuze umurongo muto cyane uvuga ngo mwirinde uko mwumva. Unyumve, mwirinde uko mwumva. Hasi aravuga ngo kuko ufite azongererwa ibyo afite, ngo ariko udafite azakwa n'icyo yari afite. Byahereye he? Bizagenda bite? Kubera iki? Kubera ko twumvise nabi. Hari abantu, ndagira nkubwire ko igishoro ufite mu Mana ni uburyo uzimo Yesu. Umuzi ute? Nk'umunyembabazi? Umuzi ute? Nk'umunyabuntu? Umuzi ute? Nk'ufite umujinya? Ubu ndabizi neza hari abahagaritse amasengesho kubera impamvu imwe. Yageze saa 9 amasengesho yumva inzara igiye kumuhotora, arinyanyambya, aragenda yikubita igikombe cy'amata, aravuga ati ubundi se ndaruhira iki? Ndaruhira iki? Ko n'ubundi nariye, ndaruhira iki? Buriya byose bya natwe tukaba tuzi gushyushya rero. Wanyoye amata yose abaye zero, ubwo nayo azaza mbere nayo abaye zero. Hakaba n'abandi rero dutinya b'abanyamwuka bo tureba ukavuga ati ariko uyu inzara yarayimenyereye vra, inzara uyu ni twibanira. Wamureba we wakwibuka ko igifu kiri kuzamuka. Hari inshuti yanjye twabanaga muri segonderi, twajyaga dukora amasengesho y'igihe kinini, tugasenga nk'iminsi 5 rwose, saa 6 na nijoro nta kurya. Noneho urabyumva inzara irakurya. Ku munsi wa mbere mba musenga musakuza, tugasenga tugasakuza. Ku munsi wa kabiri tukavuga buhoro buhoro nyine, kuko namwe murabyumva. Ku wa gatatu ubukikiriza gusa. Ugize amahirwe akagira undi usenga, ujya ubwira Imana ati ni ibyo nyine nagomba kuvuga. Rimwe rero ku munsi wa gatatu niba atari uwa kane, twarimo tuganira. Murabizi ukuntu abantu abasore iyo twicanye tubuhimba inkuru, tukavuga inkuru zitabaho. Twarimo tuvuga umwana umwe twiganaga, twari tuzi ko sari umukire, noneho akagira imodoka nziza. No dutangira kubeshyanya, nta wari ubizi, nta wari sure muri twese. Uriya mugabo iriya modoka ye igura miliyoni 80, abandi oya igura miliyoni 50, abandi miliyoni 28. Hari inshuti yanjye imwe yarihanganaga pe, ariko inzara ikamubasha. Yari yaba ari mu masengesho yari yacecetse, yaba ari he yari yacecetse. Nibyo twagwaniraga inkuru ngo igura miliyoni, reka da, nta mwuka yari afite. Yarameze yambaye umupira w'imbeho, kuko inzara burya itera imbeho. Yambaye umupira w'imbeho ameze atya. Namubwiye ko nzabivuga igihe cyose. Ameze atya. Kumbe mu gihe twe twasengaga yarimo atekereza ngo niturangiza amasengesho tuzakuraho amafaranga yo kugura voka ngo tuvange n'umuceri tubirye byoroshye. Nuko aracecetse, arihangana, arihangana. Tuvuze miliyoni 28 abaregutse ngo ati miliyoni zingahe? Ni 28. Ni imodoka igura ati mana, ati amafaranga yose ukagura imodoka, ati ari njyewe ntabwo nasiba voka, ari njyewe sinasiba voka. Burya ni ibisanzwe yuko iyo umuntu ashonje arota arye. Njya mbona byatubayeho imyaka myinshi. Turi mu masengesho y'iminsi nk'itatu, inzara irariye, umuntu akavuga ngo neretswe, unabonye umugabo aza ngo azanye isiniya ngo iriho ngo imbuto ngo adutemberezamo, ngo adutemberezamo. Uzareba bose iyo yigezeho arazirya, ngo ngewe ngeze ngo ndazirya ndazirya. Urashonje nta yerekwa ririmo. Ubwo tukajyaho tukikonsantra, senga niwe munyamwuka nadusobanuye byaheye. Ko inzara igeze habi utangiye kubona ibintu by'imbuto nyine bizenguruka, nawe ukajya ngo buri imbuto ngo zivuga imbuto z'umwuka ngo Imana iradusubije. Urashonje. Wari wagira iherekwa nk'iryo? Hari umuntu wagize iherekwa nk'iryo? Ukajya ubona amatunda, undi ati nabonye adusongera umutsima, ukagira ngo ati ubwo ni ijambo ry'Imana duhaye ijambo. Ni inzara. Uzabyereka utiyerije nibwo tuzabimenya neza. Burya ni inzara. Imana si umugabo w'umugome. Uratekereza nawe? Ni byiza rwose ko twiriza ubusa niyo byakunaniye. Arabizi kuri mugerageza, arabizi kuri mugerageza, arabizi. Icyo yanga ni uko utagerageza. Hari umuzungu wajyaga gusenga hariya atuye hariya za Gahanga, akavuga ngo ejo nzasenga. Twese twati karabaye, karabaye, arasenze. Ati ejo ni amasengesho. Saa 5 ukabona arariye. Wibagiye kuri masengesho. Ati ngiye nasoje, kandi wavuze ko kwiziriza. Ati yego, niyirizaga breakfast. Kandi wamureba ukabona nijuru rirabizi, kandi twese yadutumyeho, yaratubwiye ati ejo ni amasengesho breakfast. Hari abandi breakfast ihora ari amasengesho iteka, kuko nta na rimwe bajya bayibona. Imana si kugaya nshuti yanjye, sinkubwiye ngo bikore nabi, no niyo byanakubabaza arakubwira ngo rega rata senga wari wagerageje, ejo maze uzongere. Nuko niba koko wibona nk'umwana, niba wibona nk'iki nk'umwana, data arakubwira ngo humura ejo uzongere. Amen. Ejo uzongera. Uzareba umwana we yakoze amakosa agahahamuka, ya makosa uyahindura zero ngo ugarure umutima we, umubwire ngo humura, humura mwana wanjye, humura, humura. Ingorane ahiri aho bipfira ni hamwe. Umuzi ute? Yesu ninde kuri wowe? Amen. Amen. Iyo mvuze ngo nzajya mu ijuru kuko Imana ari data, hari abavuga ngo nyamara ujye wirinda kuvuga ibyo, ubuse ubusuguye, kandi mpora ngwa. Njyewe mpora ngwa ndabizi, ahubwo ahora mbyutse, nicyo mukundira, ahora mbyutse. Ahubwo biterwa n'icyo wita kugwa wowe. Ninde mubyeyi wasetse umwana we ko twese twaririmbye de, ninde utarabikoze? Ubu umwaka uraja de, wajya kugufata ukarekura akagwa, uramubwira ngo ntuzongere kuko waguye. No, nuko akura. Rero abamuzi neza, haleluya, basoreza aho twasomye ngo rwe nkubwire, niba muzi ko ari umutambyi mukuru wazamutse iburyo bw'Imana akaba yicaye iburyo bw'Imana, ntabwo Yesu yahunze, ntabwo Yesu yatorotse, ntabwo Yesu ari ubwoba bwamujyanyeyo, ngo yagiye iburyo bw'Imana kugira ngo nye nawe adusabire, kugira ngo nye nawe atuvugire. None rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo Imana iguhe ubuntu bwo kugutabara, kugira ngo Imana iguhe ubuntu bwo kugutabara, kugira ngo Imana iguhe ubuntu bwo kukurengera. Mbega ufite intege nke, mbega wananiwe gusenga, mbega ntugisoma Bibiliya, mbega wacitse intege, arakubwira ngo hari umutambyi ari iburyo bw'Imana, ngwino. Arakurembuza, araguhamagara, arakubwira ngo ngwino, nyegera ndagukunda, nyegera ndakuzi, ngufitiye ubuntu bwo kugukiza no kugutabara mu gihe gikwiriye. Haleluya. Muri uku kwegera Imana kwacu, umvira ijwi rivugira muri njyewe. Yesu arimo arakurembuza, arimo arakurembuza, arakubwira ngo ni njyewe mutambyi, ngo umve icyo tumukundira, ngo niwe wenyine ubabarana natwe mu ntege nke zacu. Abandi batambyi batagiraga imbabazi, batababaranaga n'abantu mu ntege nke zabo, nabo ubwabo mbere yo kwegera intebe y'Imana ngo bagendaga bambaye inzogera, bajyanye amaraso atari ayabo, ngo cyaraziraga mbere yo gutambira abandi bagombaga kwitambira ibyaha, nawe uri mubi. Ngo ariko wowe ntiyigeze akora icyaha, wowe ntazi intege nke, ngo ariko ababarana n'abantu mu ntege nke za, ababarana n'abantu mu ntege nke za, ababwira ngo ndahari ndakuvugira, wowe ubivuze nabi, wavuga amanjwe akabibwira neza papa, ati burya yarashatse kuvuga ibi, kandi rega witinya, egera, kugira ngo bigende gute, kugira ngo ubone ubuntu bw'Imana buri mu kiganza cyawe. Ubuntu iki? Ubuntu uzi icyo ari cyo, nicyo udakwiye, nicyo. Hari ibintu tujya dusaba Imana ukumva nawe urayigoye, namwe bijye bibabaho, ukavuga ati Imana ndakugoye, ariko uzihangane rwose, nukoraho bikeya nabwo nzagushima. Sinzi niba namwe bijye bibabaho, ukumva ari ukuntu wasabye Imana ibintu bigoyagoye, batase nanjye ndakabye, biriya se byabaho? Ye, ni mu bitekerezo byawe. Naho warakubwira ngo egera intebe y'ubuntu, ni wegere intebe y'ubuntu. Reka senga arangize. Ubundi iyi ntebe ntabwo yitwaga iy'ubuntu, uzabaze, oya, yahozeho mbere na mbere, yitwaga intebe y'ihongerero. Kugira ngo uyegere wagombaga kwitwaza amaraso ngo uyihongerere. Guhongerera umva ibyo ari byo? Abakobwa nibo babizi. Kwa kundi umusore agutereta, akajya guha twa telefone, akajya guha utumega, akajya guhereza udukarite, burya abaguhonga ngo arebe ko wahindukira ukamureba. Iyi ntebe nayo, kugira ngo ugire icyo uyikuraho, wagomba kugira ibyo witwaza: amaturo, amaraso atari ayawe, kuvuga ngo hari umutambyi aramvugira, ngo ariko kubera uyu mutambyi iyi ntebe yahinduye izina, yitwa intebe tuboneraho ubuntu, yitwa intebe tuboneraho ubuntu. Ibyo tudakwiye, ibyo nge nawe tudakwiriye. Ubuntu ntabwo ari imbabazi, ubuntu ni uguhabwa ibyo udakwiriye, ubuntu ni uguhabwa ibyo utamerita. Arakubwira ngo ngwino ugirire neza, yaba ari ugukira indwara, erega nabyo ntubikwiye, abandi barapfa. Arakubwira ngo ngwino ngukize indwara, arakubwira ngo ngwino nkumare agahinda, arakubwira ngo ngwino. Mbega watanga iki ngo ibizu bigura amafaranga? Nihe wabonye bagura gukira agahinda? Ni hehe? Nihe bagura gukira agahinda ngo tujyeyo twese? Nihe bagura gukira agahinda? Nihe bagura gusinzira wabujijwe gusinzira n'ibyaha byawe? Nihe babigura? Nihe bagura kugira amahoro nibura ukagenda utuje yarakuriye mu mutima? Nihe bagura umuntu ajya yumva ari wenyine, yuzuye isi, yuzuye abantu? Nihe babigura kumva wongeye kugira agaciro? Hari abantu bagenda yakwisiga n'amavuta ntamufate kubera umutima udatuje. Nihe babigura? Naho Yesu we mutambyi mukuru arimo arakurembuza, akubwira ngo ngwino wikwireba, ndeba ndeba wowe ukabyara, ndeba, ngwino nkwegereze intebe y'ubuntu kugira ngo uhabwe ubuntu bwo kugutabara no kugukiza mu gihe gikwiriye. Niyo mpamvu muri aya masengesho y'iminsi 40 Yesu arakurembuza, Yesu araguhamagara, Yesu arakuraritse, Yesu aragushaka, ategereje kumva ukuvuga. Wigira ubwoba, bivuga uko ubyumva, wigira ubwoba, bivuga uko biri mu mutima, wigira ubwoba, bimubwira uko ubitekereza. Mubwira ubwoba bwawe, mubwira ibyo utinya, mubwira ko utinya hazaza, mubwira ko hari ibintu bikuzuye, arakumva. Hari igihe usenga ubwawe ukajya wumva ibyo uvuze nawe ntubizi neza. Njyewe mbibwira Yesu, njyewe mbibwira Yesu nkamubwira ntibimvuze sinzi niba ari byo, ariko mu mutima harebe nashatse kuvuga biriya ntavuze neza, ibi nyine ntabona uko mvugira amagambo birebe. Ugira ngo Hana ntiyari yaravuze kugeza ubwo amera nk'umusinzi, ngo akajya yibwira gusa kubitanya iminwa, abandi barasinze, wamureba akavuga ati uyu mugore urwarwa ruramuhemuje, urwarwa rugukuye mu babyeyi, urwagwa kereka niba ari urwamaganya. Akabati umuja wawe sindi umupfapfa, ahubwo ni agahinda. Undi aramureba ngo Imana yumve urwo rurimi ikumvira. Nshuti yanjye, arakurarika ngo ngwino ku ntebe y'ubuntu, ngwino ku ntebe y'imbabazi. Hari utagucira urubanza. Twebwe iyo tumusanze twareba kwera kwe, akenshi tuba impabe, tugasa n'abahabutse, tukavuga ngo narakomeye, narasambanye, naribye. Bati oya ceceka, ngwino wegere intebe y'ubuntu, ngwino, ngwino. Uwo mutima wonyine uramuhagije. Haleluya, haleluya. Iyi niyo yitwa inkuru nziza ihebuje izindi zose. Dore inkuru nziza ihebuje izindi zose. Hari umugabo ugukunda urusha abandi bose imbabazi mu ijuru no mu isi, utita ku byaha byawe, utabanza kubaza amakosa yawe, uhamagara ababi n'abeza. Arakubwirira muri ngewe ngo ngwino wegere intebe y'ubuntu, ngwino umwegerere muri ayo makuba yawe, ngwino umwegerere muri ubwo bwoba bwawe, ngwino umwegere, ntazabura uko akugira. Arakurarika muri aya masengesho ngo ngwino wegere intebe y'ubuntu. Dore icyo nje kugusaba, hindura uko umutekereza, hindura uko umutekereza. Yesu ntakurakariye, oya, umujinya w'Imana wose yarawumize, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Iyi ntebe ntikitwa intebe y'umujinya. Ka gacuma yanditse muri Zaburi ya 73 ngo mu kuboko kw'Imana ngo harimo agacuma, niko mu Kinyarwanda bavuga, mu Cyongereza is a cup, harimo igikombe, cup. Ngo icyo gikombe ngo cyuzuyemo ibizira n'umujinya w'Imana, ngo Imana ijye ibisuka ku banyabyaha, ngo kandi baziranguza itende ryayo. Ngo ariko ku bwa Kristo Yesu, niko umwanditsi w'Abaroma yavuze ibice 9, ngo niwe wahagaze imbere y'umujinya w'Imana, ngo ayicecekeshe umujinya wose, ngo abwire Imana ngo igihano cyabo ngishizeho. Yishizeho umujinya wawe, yishizeho ubugome bwawe, yishizeho ubuswa bwawe, yishizeho ibyaha byawe. Wari imbere y'Imana avuga ijambo rimwe ngo iyi ntebe ntabwo ikiri ihongero, kuko nayihongereye amaraso yanjye. Iyi ntebe ni iy'ubuntu. Mwese abarushya n'abaremerewe, mwebwe abacitse intege, mwebwe abihebye, mwebwe abatazi gusenga, we wananiwe kwiyiriza ubusa, urabivangavanga, tugeze ku munsi wa 11 waranabyibagiwe, umutima ugucira urubanza, arakubwira ngo ndacyagutegereje, ngwino wegere intebe y'ubuntu, ngwino wegere intebe y'ubuntu. Imana ibaho umugisha. Kugira ngo sindasoje nubwo butumwa nari ngufitiye, ndasoje. Reka ngusabe uhaguruke ku maguru yawe, uhaguruke muri aka kanya. Mu by'ukuri iri jambo niryo ryakagombye kuguha uburyo bwo gusenga. Mbega Yesu umutekereza gute? Mbega Yesu umuzi ute? Ko ibyo ari byo bizavamo inyungu nyinshi mu maso y'Imana. Ariko reka nkubwire uwo uri we. Ni umugabo wuzuye imbabazi, ni umugabo utari umucamanza w'abari mu isi. Oya, yarivugiye ngo ntiyazanywe no gucira abari mu isi urubanza, ngo ahubwo abamwizera bose bazakizwa nawe. Mbega wigeze uha Yesu ubuzima bwawe? Waramwizeye ngo akubere umwami, akubere n'umukiza? Wigeze watuza akanwa uramubwira ngo Yesu, uyu munsi ndakwakiriye, wowe soko y'urukundo, wowe wuzuye imbabazi nyinshi. Yesu nta kindi akora, atanga ubuntu, agakiza abantu be, ahereza abantu ibyo badakwiriye, abakunda urukundo ruhebuje. Yesu aragukunda ku buryo yavuze ngo ntacyo bimaze kubaho ntagufite. Niyo mpamvu yapfuye ngo akunda kuronka. Ntabwo yareka. Paulo yaravuze ngo ubwo atigeze yimana umwana wayo w'ikinege, azabura ate kumuguhana n'ibindi byose. Uragira ngo kuguha umugabo nibyo bikomeye? Kuguha akazi se nibyo bikomeye? Ugira se ngo kuguha visa nibyo bikomeye? Ugira ngo kugukiza indwara nibyo bikomeye? Oya, oya, oya. Yarivugiye amaze kubabarira wa mugabo ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Barangije baravuga ati urigereranije, atereka da n'indwara ndazikiza. Yesu azi gukiza indwara, kandi azi gukiza indwara zose, yaba iz'umutima n'iz'umubiri. Mwegereze umubwire amarira yawe. Niwe wenyine, niwe wenyine. Zaburi ya 56 umurongo wa 9 yaravuze ngo amarira yacu ntabwo ajya agwa hasi ubusa. Urabizi, ntabwo amarira yawe ajya agwa hasi ubusa. Ngo icyambere ayategera icupa ryayo, ni amarira précieux, ni amarira y'agaciro mu maso y'Imana. Ngo ayandi ayandika mu icupa kugira ngo ahinduke urwibutso, ayandika mu gitabo ngo ahinduke urwibutso imbere ye. Humura, amarira yawe ntabwo hasi ubusa. Yesu arakubuza, Yesu aragukunda, Yesu akwitayeho. Humura, azibikuriza, azibikuriza. Haleluya.